Reka twongere tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose tubagezaho n'andi makuru atandukanye bari kugenda shicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye ure munsi ya video kare kuri buti tukuru kore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye kanye tugenda tubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe ni inkuru babaje iri kuvugwa mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Rusizi ari kuvugwa impanuka ikomeye y'imodoka akaba ari byo tugiye kugaruka tubabwira uko bizagenze ndetse nuko kugeza ubu ngubu byifashe ngusabo bane natwe kandi niba ari n'ubwa mbere dukurikiye ukore subscribe dukomeze kubana muri gahunda z'amakuru tugenda tubageza aho hari kumugoroba ukuri iki cyumweru ku itariki ya 10/2/2022 agana saa 12 n'igice nibwo imodoka yari ifite plaque RAD 77M yavaga mu gice cyahitwa kuba diverekeza hitwa ku cyapa mu Mujyi wa Rusizi yari itwawe n'uwitwa muhigirwa ijambo bivugwa ko yari ifite umuvuduko ukabije cyane yagonza abantu batatu umwe gahita yitaba imana mu gihe abandi kuri ubu ngubu bari kwitabwaho n'abaganga aho hari umwe urembeye mu bitaro bya Kaminuza y'u Rwanda CHUB undi nawe akaba arembeye mu bitaro bya Gihundwe bombi bakaba bakomeretse bikomeye polisi y'igihugu ishami rishinzwe umutekano mu muhanda ikaba iburira abatwara ibinyabiziga bafite ingeso y'umuvuduko ukabije kuko batazihanganirwa na gato nk'uko ikinyamakuru bwiza.com cyabitangarijwe na Manirafasha Bernard wareba impanuka iba wanagize uruhare mu kugeza ku bitaro bya Gihundwe bahuye n'iyi mpanuka bose ngo ubwo yari ari mu kazi ke yagiye kubona abona iyo modoka ije yirukanka imusanganira ita umuhanda igana mu gice cy'ibumoso mu nzira y'abanyamaguru ikubita abantu babiri bari bahagararanye n'abandi yabonaga bagura mayini akomeza avuga ko iyo modoka yihutaga cyane yakomeje yagera imbere ya moteri munini aho uyu mugabo wa uko bizagenze acungira umutekano ikubita undi munyamaguru imushwanyaguza akagura sigara virirana amaraso yanze gukama irakomeza kuri wa muvudu kugeze ku bitaro bya Gihundwe ikubita imodoka yo mu bwoko bwa Toyota Hilux bivugwa ko yari irimo ikata umuhanda yerekeza ku bitaro bya Gihundwe ari nayo yayihagaritse ntiyakomeza kugenda ikonga abantu aho yagize ati nkibibona nahise nkora ubutabazi bwihuse wakomeretse ku kuboko mushakira moto imujyana ku bitaro bya Gihundwe wakomeretse ukuguru nawe mutegera imodoka yahise ihanyura nawe imujyana ku bitaro wari wakomeretse bikabije mu mutwe abandi bamutwara mu maboko nawe bamugezaho gusa ngo akigerayo akaba yarahise ashiramo umwuka ubwo abaganga bageragezaga kumwitaho ikinyamakuru bwiza.com ubwo cyageraga muri bitaro ku mugoroba wo kuri uyu wa mbere ku itariki ya 11/2 ikaba yasanze umwe mu bahuye niyo mpanuka witwa Nzabareba Vedaste w'imyaka 39 y'amavuko warupfutse ukuboko kw'ibumoso avuga ko yumva amerewe nabi cyane ngo amagufa yako yakakaboko akaba yarangiritse hagati y'urutugu n'inkokora akaba yaranakomeretse bidakabije mu mutwe akaba avuga ko kuri ubu ngubu ameze nabi aho yagize ati nari mvuye mu Sani mugoroba yari isohotse mu masaha 10/2 ntashye ngeze kuri nko kuri metero nka 50 hafi ya hotel ya motel umunini njya kugura amayinite ya telefoni aho nasanze n'abandi bantu bahagaze bakimara kuyampa narindimo kugura promotion imodoka mbone inkubise ku kuboko kw'ibumoso nitura hasi nongeye kukanguka mbona ndi kumwe n'undi musore mu bo twari turi kumwe aryamye hasi afite ibikomere mu mutwe bayita abankira kuri moto banzana hano nawe bamuzana numva ngo yakubise n'undi nawe baramuzana mukanye numvaga ko numva ngo umusore imodoka yadukubitanye ashizemo umwuka aho biteguraga kubajyana na mugenzi we ku bitaro bya Butare uyu wagonzwe n'iyi modoka avuga ko akiri ingaragu akomoka mu kagari ka Mutongo mu murenge wa Cyato mu karere ka Nyamasheke akaba acumbitse mu Mujyi wa Rusizi aho akora imirimo y'ubupagasi akavuga
avuga ko icyatumye we atajyanwa ku bitaro bya CHUB kandi igufa rye ryo kuboko ryaracitsemo ari uko nta mituweli agira akaba afite impungenge z'uburyo azavurwa atayifite agasaba ko uwamugonze yabavuza cyane cyane ko ngo yabahohoteye bikabije we adafite n'uburyo bwo kwivuza aho uyu mugabo akabisobanuye agira ati nta mituweli mfite niyo mpamvu nge bambwiye ko batanjyana mu bitaro byisumbuyeho ubwo mugenzi wanjye bamujyanaga sinazi niba bazamvura neza kuko ntayifite sindashaka ngo unyitaho n'ababyeyi banjye barashaje cyane ndi kwitabwaho nabo mu muryango badafite ubushobozi bwo kumvuza ngasaba polisi ko yamfasha uwatugunze akadufasha akatuvuza kuko nge nta bushobozi afite akaba ari ibyatangajwe n'uyu umwe mu bagunzwe n'imodoka ni mugiye muganga wakurikiranye aba ngaba witwa Dr. Ndayishimiye Aimable avuga ko aba bose bageze ku bitaro bitabwaho ariko kuko ibi bitaro bidafite muganga w'amagufa kandi aricyo kibazo bose bari bafite umwe yangiritse cyane mu mutwe undi amagufa yakaguru aya akaba yaramenaguritse undi akaba yaramenaguritse ayo kuboko byabaye ngombwa ko hatekerezwa kubajyana ku bitaro bya CHUB bifite iyo service ari kumwe agapfa bagiye kumushyira mu modoka ngo bamujyane bakajyana umwe undi nawe akaba akishaka ibyangombwa bya mituweli kugira ngo abashe kwitabwaho aho muganga yagize ati wapfuye n'umusore w'imyaka 22 wigaga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye muri GS Gihundwe B muri uyu mujyi yapfuye tukimara kumuha ubuvuzi bw'ibanze tugiye kumwohereza kuri CHUB kuko yari yakomeretse cyane mu mutwe yashwanyaguritse igufa ry'ukuguru washanyaguritse igufa ry'ukuguru we twamwohereje ku bitaro bya Butare hasigaye uyu nguyu w'igufa ry'ukuboko ryangiritse cyane ubura mituweli akaguba yaragumye hano ni mu gihe umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda CCP Irere René yabwiye ikinyamakuru bwiza.com ko iperereza kucyateye iriya mpanuka rigikomeza ariko ko uyu wari utwaye imodoka yari afite umuvuduko ukabije ageze mu mudugudu wa Cyapa akagari ka Buranga mu murenge wa Gihundwe agatangira kugenda agonga abo ahuye nabo akanagonga hirigisi yahuriye nayo imbere y'ibitaro bya Gihundwe agenze nk'ikilometero cyose muri ubwo buryo ari nayo yangiritse yatumye ihagarika uyu muvuduko yari kugenderaho aho umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda yagize ati witabye imana n'umwana w'umunyeshuri witwaga Iradukunda Crespe w'imyaka 22 y'amavuko niyo ngabo Eliazari w'imyaka 29 na Nzabareba Vedaste w'imyaka 69 bo barakomeretse bikomeye bari kwitabwaho n'abaganga wari utwaye iyo modoka witwa Muhigirwa Jean Bosco uretse abo yagonze ibasanze mu mukono wabo bagenda n'amaguru yanagonze imodoka yo mu bwoko bwa Toyota Hilux ifite plaque RAC 12 B yari itwawe n'uwitwa Bahire Brave Christian w'imyaka 30 akaba yarahise afatwa kuri ubu ngubu akaba afungiye kuri Ribu Station ya Kamembe igihe iperereza rigikomeje akaba yakomeje agira ati impanuka nubwo yaba imwe ntituyifuza kuko yangiza byinshi niyo mpamvu dusaba dukomeje abatwara ibinyabiziga kugerageza kugendera ku muvuduko uteganywa n'amategeko bakagenda bitonze bakanagendera mu mukono wabo uburyo kugira ngo birinde izo mpanuka za hato na hato zinadutwara ubuzima ndetse akaba ari ibintu polisi itazigera yihanganira ku bantu batubahiriza umutekano wo mu muhanda akaba ari inkuru y'impanuka yabereye mu karere ka Rusizi ku itariki ya 10 Mata 2022 ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye ukore subscribe wiyongere mu babana natwe umunsi ku munsi.